Yego yego, iki ni ikimenyetso cy'ibyago ku isi ya Rurema. Iyo hatariho irembo risohoka, ubwo bisobanura ibibazo hose hose hose. Iyo hari irembo, byo bisobanura ko iryo rembo aho ritungereye ryerekeje ko icyo cyerekezo ariho hazagira ibyago. Ariko noneho iyo urebye uru ruziga uko rumeze, ukitegereza neza iki kimenyetso nicyo cyarangaga ibyago bizagenda biba ku isi ya Rurema. Bityo rero murabona uko kigenda kizimangatana, murabona uburyo uruhande rumwe hari ikindi kizemo, hari ikindi kisa nk'igicu kikubisemo, noneho urebe n'uruzuba ruhise rukubitamo hagati, murebe noneho uko ibintu birimo guhinduka. Ibi ni ibimenyetso byagendaga bibaho kera no ku bwa Nowa. Byose ni uko Adamu na Eva ajya gucumura ku bahishuriwe iryo banga, nako niko byagenze. Sodoma na Gomora ni uko byagenze. Birumvikana ibi byose byabaga ari ibimenyetso by'Uwiteka ku isi yose. Birumvikana ni muri uru rwego ejo bundi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo habaga hari hafi kuba amatora, abakandida bataha kandidatire zabo, hazamo Obama ajya kwiyamamaza ari umwirabura. Habaye ikimenyetso cyavutse cy'ukwezi kwabonetse mu kirere, ihembe rimwe ririho inyenyeri yakaga cyane, no kurindi hembe hari inyenyeri yakaga buhoro. Bityo rero ni muri urwo rwego rero ibyo byagiye biba gutyo, ariko hari ibindi byasobanuraga cyane nzabasobanura mu minsi y'imbere. Reba hariya kuri urwo ruziga havutse nanone akandi kantu k'irembo runaka, ariko naryo rizibye ririmo imyugariro. Ahandi hose hagiyemo imyugariro ikomeye cyane, hagati harimo urumuri rwaka cyane. Ku ruziga rw'umuhondo harimo n'umutuku uri imbere, umutuku uri imbere, umuhondo uri inyuma. Ibi byose nibyo bimenyetso by'ibihe.